Uri kuva he? Wari kumwe n'abagabo. Okay. Wango bimeze gute se mwana? Sha, bimeze neza ariko ntabwo ari neza cyane. Ubwo se bimeze bite? Bimeze neza ariko ko mbona hakitse intege wakira. Sha bireke mani, twarariye kawunga gafashe nk'amazi nawe we mu mubiri. Uko se kwimarira nawe nkaba mbyutse umeze nabi, bimeze bite? Warariye ibihaza bipfuye wawe. Sha nangwa nawe mani, mwarariye ibihaza. Twebwe ako kawunga ni n'inkunga duhabwa na Amerika, kandi ni ibihaza mubyeza munsi y'urugo. Amerika se ko yahagaritse inkunga, noneho biragenda gute wa mwana we? Bivuze ngo sinzongera kurya ko, kandi ni nakwimarira nagafa twakunguse mani. None se mani, wajya ni ukujya kwiba? Kwiba iki? Tujye kwiba ahubwo mani, mbwira dukore umuti tujye kwiba. Asa nawacu wapfuye ngiye nkajya kwiba. Tutaye kwiba wakintu, urabona uzagumya ubwira ibiyote bya mukecuru wawe bizagutunga paka ushaka. Mu rugo nahasize munsi y'urugo nahasize ibihaza, hari umufuka w'ibihaza, ubwo ngewe njye kwiba? Nangwa nawe sha, akatuka nigendere nta byawe numva mundi wowe nta. Ntabwo najya kwiba n'ibibazo twarariye n'ibyo twaraye twibye. Sha, ahubwo hari ahantu haragora nabonye. Ko nakerewe mu kimina, ko ntabwo bazi ko ndi umuyobozi se banshaka. Ariko ntabwo bayazi. Rwose urufunguzo rw'inzu narusize. Mbonye boro noneho ngo ni niba ye baba we, noneho ndatomboye. Aha ndabibonye, umva ririya ryo ndaricomoye neza neza burundu. Ubwo rero kararekaritse, babivuze ukuri ko ngo voka y'imbwa imanuka ihiye. Mana irebera imbwa nihumbya. Sha umva, ndaritwara ririya. Shaka amaze gusaza ariko ntacyo. Uri mubi use nkawe ugiye. Ahubwo wowe, ngewe bampaye akazi ko koza igare, nkawe ubwo uri mubi. Koza igare se baryoza muri démarrage? Gukora ibintu biri ahubwo have nigendere. Oya man, iri gare ko barindi ari njye baririndishije, weho woza igare muri démarrage? Watararimaye ngo duhuriye hariya. Ari guhaye. Va mu nzira mwana. Ni njyewe baririndishije. Umva mwana, va mu nzira. Kandi ndagukoma nubwo turi inshuti. Oya mwana, ugende. Nese aka kanahuriye hariya hantu se ubundi uvuye hehe? Oya man, njyewe iri gare bari barindindishije, njyewe kwiba ubu ngubu nagiye kwiba duhura n'umukino. Ubundi twari tugiye kwiba, dufatireho twigendere. Wajya ureka kwihagararaho se ubundi kaduterure mwana. Ubundi iki kintu bagitwara gute? Bajya kuno. Oya man, shava mu ibyo ngibyo, dutwara igare man. Bagitwara Njyewe gute? uratwara menshi cyawe, utwara igipimo cyonyine. Ariko iyi mbwa zigiye gupfa zirashyukwa koko, ziriya mbwa ngiye kuzikoma. Zihita zibona icyatumye banyukanse, ariko uwo bakuramo imyinjima n'amatsiko. Narumvise ngo birahira kandi Kenya banza ari kuri kuko nigize kujya wesanga nsanga agatoki k'ibintu bakuma, ariko shyanga byo ziraguhirika zirabona uwo wasanga. Muri iki tuzakigurisha gutya. Akoma tuzagabana. Ntabwo nari. Kacika sha, kacika, kacika kupa. Telefone wawe. Uri kuva he? Mumbabarire. Uri kuva he? Wari kumwe n'abagabo. Mwari muri kumwe n'uyu? Mwari muri kumwe n'uyu? Byanze nembe si ngiye kuzikoma utinze banyibye igare banyaze. Warifashe, warifashe, warifashe. Oya. Turabikorera iki binanirwa gukura amaboko mu mufuka bikajya byirirwa byiba amagare y'abantu? Na zahabu kuko basanze iwanjye banyibira zahabu. None bagusanze wowe mu rugo? Reba, rino kote twanarigurisha ariko. Mwihereye kubera iki mupfukamye ubundi mutiriwe munagwana? Oya, mubanze mutubwire. Eh? Nyine. Oya, oya, ubundi itonde mbabazi mwari mwiza. Twari. Ni ukubera iki tubafashe? Nuko tutari kwiruka. Ubundi se muzi uwo ndiwe? Muzi uwo ndiwe? Ariko muri aka kagari kacu ibyo bintu murabizi, irondo twarikajije, nta soni. Umuntu azajya aparika igare hariya ku muhanda muhite muza murifate. Njyewe nta nuko nta mahane. Umva, twebwe ntago kwihana, ariko ntabwo byemewe. Mwibuke, kwihana ntabwo byemewe, turabashyira inzego zibishinzwe. Njyewe mumbabarire, nta mahane mfite, papa ntabimenya aranyica. Ubundi utabajyana. Namwe mudashaka gutanga ruswa. Oya, ntabwo ari ruswa. Namwe mwahita mupfukama hano hasi. Ntabwo ari ruswa. Twanabakuramo imyinjima. Mureke mbabwire. Mureke mbabwire.